twari kamba ryawe kuma mu mwanya wa urimo ukomeze usenge turigiye kirasohoye kandi sasa nabwaza ati Yesu ashimwe cyane nshuti yanjye mwene data umuvandimwe dusanga ibyiringiro by'urugendo twatangiye rujya mu ijuru ndacyagusuhuza nkwifuriza gukomeza kuyoborwa n'umwuka wera no gukomeza kunezerwa Imana n'agakiza twahaherewe muri Yesu kubw'ubuntu twagiriwe ndi mu rwandiko rwa kabiri cyo cya mbere 13 ni inama Pawulo yagiraga umuhungu we Timoteyo wayamubwiye ngo ujye ukomeza icyitegezo cy'amagambo mazima wanyumvanye ngo gikomereshe ngo kwizera n'urukundo bibonerwa muri Kristo Yesu. Ya Pawulo yagize umugisha wo kumenya Imana ku rwego tutari twageraho twebwe ntabwo ibi bintu by'agakiza tubifata nk'ibintu biremereye nk'uko yabifashe ariko yari kubivuga abashimira Imana ko yamugiriye icyizere ikamugabira umurimo ku buryo atabifata nk'ibintu bitoya. Niyo mpamvu rero nawe yaravuze ati nageze kirenge mu cya Kristo namwe mushyigere mu cyanjye nkuko nashyigeze mu cya Kristo. Irangaza abantu dore ni byinshi muri iyi si dutuyemo bene data iterambere ndetse n'ibindi bigambiriye kutubuza ingororano. Nakwisa ko Pawulo yari umufarisayo, yari yarize iby'abafarisayo, yavuye mu ishuri ry'abafarisayo arwana ishyaka ry'idini. Abafarisayo cyari igice kimwe cy'abantu bafite imyemerere yo kwemera ko amategeko umuntu yayashyira mu bikorwa kugira ngo anezeze Imana. Pawulo rero ajya kwiga mu mashuri avayo ari umucamanza kubera ko mu gihe Pawulo ya mu gihe cy'igihe cya Yesu bari bari mu buretwa bw'Abaroma ariko barabarekeye guca imanza zijyana n'idini. Barabwiye ati imanza za politike zijyanye n'amategeko y'Imana yanyu mujye muzica, ariko imanza zindi zijyanye n'imibereho ya politike mujye muziturekera, bitewe ko nimugira ku rwego rw'umuntu umuciro wange wo gupfa mujye mutubwira. Pawulo ava ku ishuri yaje asanga itorero ryaravutse ahitabwa akazi wo kuryirukana, kwica, guhohotera itorero, ariko Yesu amufatira muri urwo rugendo amuha agakiza ahita anamukuza vuba, amuha ibintu byose bituma yatangira kuvuga Yesu nawe atangira kurenganywa nk'uko yarenganyaga abandi. Mu rugendo rw'ivugabutumwa rero yaje guhura n'umwana witwa Timoteyo warezwe akagira kwizera ko mu gisekuru kwa nyirakuru na nyina. Nyina yari umugiriki, nyina yari umuyuda, ese ari umugiriki. Pawulo rero ahita amufata bajyana mu ivugabutumwa, ariko amubona na kwizera gukomeye. Yari umwana muto ariko ufite iby'ingenzi byinshi. Tuba tugira abantu bakiri bato ntibashakashaka Imana ugasanga ntibabikunda. Kumwandikira rero numva ntabwo bya Pawulo yari yarize ku rwego kwandika bimworohere kigira iki cyiza kiryoshye. Nibwo rero yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwa kabiri yamwandikiye 1:13 amubwiye ati icyitegezo cy'amagambo mazima wanyuvanye ugikomereshe kwizera n'urukundo biboneka muri Kristo Yesu. Impamvu urukundo Pawulo ataroreka ndetse no kwizera ni ibintu udashobora gusimbuka muri iyi nzira. Yavuga kwizera ni nk'ikiguzi, ni devize tugura ibyo mu isi y'umwuka. Buriya kwizera niyo kiduhesha kugura ubwami budashira. Ntabwo tugura ubwami budashira kubw'ikindi kintu, kuko kuvuga ngo Yesu yarapfuye udahari ngo aragupfira, ngo arakuzukira, ngo arabambwa, ngo azagaruka, ibyo bintu ntabwo kugira ngo ubyakire ntabwo bishoboka udafite kwizera. Impamvu yamubwiye ati ibyo bintu rero ubikomereshe kwizera, wongereho n'urukundo. Urukundo impamvu narwo atarureka nirwo rwatumye Yesu apfa. Twebwe tukizwa kubwo kwizera, ariko Yesu yadupfiriye kubwo urukundo yadukunze, akadusaba no kubwo urukundo yakunze abari mu isi kugira bikasaho apfa, natwe tukwiye kurukunda abandi batamenye Yesu, tukabikora mu kwizera dufite n'urukundo.
uyu mwanya reka nkurekere uwo mukoro ibintu byose urimo ubikorane urukundo hari umwe yavuze ngo abakoranaga urukundo bazahora bamunezeza imana igushyigikire igufashe muri byose ariko mbabarira uzajya ushima imana ko wamenye agakiza wamenye yesu kandi aya maganya y'isi yesu uri kubona iyi si izarangira iyi si izashira no kwifuza kwayo izazingwa nk'umwitero ibintu abantu birukangira baruhira byose bizashira hazasigara gusa abera bazazuka kuko kwizera kristo tujye mu bwami budashira reka rero nkwifurize nawe gufata amagambo mazima wumvishe ibintu wamenye ubikomereshe ubizirikishe ubifatanishe kwizera yesu n'urukundo imana yadukunze nubwo dusabwa gukunda abandi reka amahoro y'imana areza y'umuntu yavuga arinde ubugingo bwawe urakoze mu izina rya yesu kristo amen ibuka rya jambo rya yesu yavuze ubwo yarasubiye mu ijuru yavuze ko azagaruka tujyane kwari kugira ngo tuzabaneyo ibuka rya jambo rya yesu yavuze ubwo yarasubiye mu ijuru yavuze ko azagaruka tujyane kwari kugira ngo tuzabaneyo Komezi cyukite atagira ubutwari kamba ryawe Guma mu mwanya wawe Guma mu mwanya wawurimo Ukomeze useke Igihe kirasohoye Igihe kirasohoye Kandi usahe